Makuta. Yampereza ataraza gukora mutsaje nta nurukoma mbiba naba nkibonye. Naho ubundi rwose ikirori kirahari da turagifite ahubwo icyomba nibaza nibaza niba turamutse tugutumiyemo niba waza bikaba amahoro banza bari abantu byaba bihira. Cyakora wenda nk'iminsi ibiri birashoboka wenda umuntu yamubwira ko nagiye ku kazi mu ntara nk'uko bisanzwe kuko byo nsanzwe njya gukorera kuri tele none se ubwo bizaba ari amahoro icyumweru cyose makuhumure rwose pe humure njye narakwikundiye burarega nuko nabuze ko mbikubwira naragukunze pe ahubwo sinzi nuko byaje njye numvaga twajya nk'ahantu muri Kenya twiruhukira cyangwa se tukajya nko mu birwa bya Zanzibar ahantu kure nyine tukaruhuka mu mutwe. Erega nubundi wa mugana wabandi bavuze ngo ntakura makudapfa. Ubwo koko yabo kaye amafaranga nayavana he? Ubuzi ko aya mafaranga twasohokamo nayubakisha inzu nk'iyi yanyu urumva irimo dushe na toilette bibiri bibiri urumva wenda tuvugiye muri koridoro no muri principale harimo igikoni mu nzu kimwe cy'igisirimu harimo ibyumba bine na saro na sara manje na manexi na jaride na ndetse na piscine ariko manje amafaranga ntabwo nayabona. Ese urumva iyo mibare wazanye ihoramo kugera ryari? Reka reka humura rwose amafaranga ndayafite pe ni ukugenda umuntu akaruhuka kuko uhoze muri iyo mibare se wazaruhuka ntabwo byashoboka umuntu wagomba gufata n'umwanya akagenda akanitekerezaho akaruhura ubwenge ukagira ukagura n'ibitekerezo n'iyindi n'ibindi byinshi ugatekereza. Yewe yewe ubwo se kuri konti yawe hariho nka miliyoni ra miliyoni ama miliyoni rega njyewe imitungo ndayifite imitungo papa yansigiye ni myinshi pe humura humura ariko rero n'ubireba abona mutuye heza da niko mubwo ndabisanze none se ubwo ngo twagenda aho hantu hose tukavayo ntacyo dukoze wa muntu we ko yewe buriya nifitiye impungenge reka buriya muzaza nako mukuru wawe buriya aratwite akana kamazemo nk'ibyumweru bitatu hafi bine ubwo se turamutse tugize icyo dukora ubwo sinaba ndi kuzinga umwana ngo zaza gutwita ibyo byo ntacyo nkwijeje ibyo uzabibora ubibonye kuki ariko se reka twanagenda si na ngombwa reka twanagenda tukishima tukaruhuka nta cyabaye rwose tukagaruka pe ntabwo ari ngombwa kugira icyo dukora koko nuko kuno witere ubu twagenda gutyo we tukagaruka ubu nawe ari umukristo da yabanza akaburana akaza abakizwa ubu twa uzi ko byaba bimeze nko kuraza icyuma mu nyama cyangwa kuzirikira ihene mu birura ibyo ngibyo ni ibyaha baba bibwira yewe numva ari ibyo gutekerezwaho ni ukuri uzambabonye pe nanjye singe abantu baneta ni benshi pe ariko nanjye nisanze nakunze ariko rero njye ndumva twabihigiye rwose tukabiha umwanya urumva kugira ngo tubitegure neza ku ruhande ku mpande zombi hatazagira umuntu nyine uhura n'ikibazo runaka harya byatugarukiraho ingaruka mbi ubwo yaba ari wowe pe ese ko nta kibazo mfite niko nta na sheri mfite abantu banyuye ukabona benshi ariko nta n'umutima wanjye waragiye ubwo kuri wowe
No, ndabyumva ariko ngiye urabizi ko nubatse kandi sinshaka gusenya pe. Nyine umuntu yabyigaho. Oje ndubitekerezeho nange kambe ngirutunze bora hano kandi rwose wo mura bira byose fatiriza bari yange ibintu byose bizaba ari byange pe ngiye naragukunze mako. Nta kibazo. Sawa urakoze bye. Bye. Sa. Ndozi mvaga meze nkaho ndi kwemera ibintu byose yewe sorry kuba ninjiye gutya ntago narenze ko dufite umushyitsi eh amakuru se Madina we ni meza akubanza mwaranyibagiye nago nitwa Madina nitwa Nadi sorry rwose nukumba bariraga mba nisaziye nisaziye ushiri ntago nakuje kubyo jamu ngo wisazi ngiye rwose ntago nshimishana naga tukusushaje ihangane rwose ntabwo nzongera niko se Nadi kwa dusuye na mahoro na mahoro rwose ahubwo ngiye samahinga dutumira umunsi mukuru dusendawe sugire kakabanza akavuga ukabona kumubwira kuvuga nabi gutyo kunumva bivuga nkaho bitagufasha nyine nari nje kubatumira muri wa munsi mukuru wanje kuko ari bwo nzawugira nyine wa wundi wanje nawe ntabwo numvise neza ikiruri cyande nade se koko iyo kagasoza icyo bitwaye nyine icyo kirori nibyo byiza ko mugomba kuba muhari kubera ko nyine na mama niho ashaka neza neza kumwemerera akamuha uburenganzira bw'uko ari we muntu umfiteho uburenganzira bukomeye kuruta abandi bantu bose mbese muri make akamwemerera kumugaragaro ko ndi umukobwa we tumeze nk'abantu bagiye kubyara muri batisi cyane rwose tugomba kugira twambaye neza mbese ku buryo nta muntu umwe waza ducishamo ijisho cyane rwose nanjye nzaba nkeye nkeye ku buryo bizaba arimo amahoro ko rero mfikare makuta shiri wanjye ntabwo ibyo kwambara zara kosite no ugomba kugenda wambaye costume nkarundamo nyine nakubeshye nzavutura mu kintu bita costume y'abajene urumva ngeze noneho na n'udupantaro tumwe twa kabana hasi tubana ku buryo bazagira ngo ndakajene nyine cyakora wenda hari nzashyiraho agasimoro size agakoti kanyegereye cyangwa si yida nayitereza wenda nkagenda nkagerayo bakabona ndi umuntu w'umusore bakabona mfite n'amatuza bakantinya bakavuga bati ariko se ubwo ikirori cyajya kurangira nkiri guhumeka cyangwa naba nagagaye bizagenda nambaye agakanzu kagufi mbese kakandi kampa amahoro ku buryo umuntu wese mbonye azajya avuga ati umva cyakoze amakuta ari mu kazi kose pe ahita amenya ibyo nakoze sha cyaramukubise gahunda nanjye nibyo nifuza ko mwasaba mukeye icyo gihe bimeze neza ese ugira ngo ni kera wa mugani wawe hageze ahubwo se zaza nako sheri sorry rwose kuba nkwise zaza kandi dufite umushyitsi ariko n'akazina keza ubu ese ubundi ujya umenya zaza aho bituruka mwana ni Zainabu Zainabu izina rya Islam ariko nyine maze kumurongora nambwiye ni ugomba kuba umukatolike convent none se ko utakiriye umushyitsi nuko hari wenda ariko hari ngo yari atarakubwira ikimugenzaga none se shaka
Because the wound of our knowledge is which. See, Jan, Charlie. As a fan, take my mother in music. My girl goes to Gakwandi. As a no quadra gendry and nowhere again at the Hirai, how could you know about it to me? You go York. Only the song on the Muruko. Not she was an adjust. Hano here just say. Cocoa tea. Cousin of fun to go away. Boutique and ariko utangira unamenyere murakoze cyane inywera ka orange eh kugenda ukazana eh kushiri urandaka abantu babaducisha mu jisho n'undaje n'umwakire ukamwakira tumaze kubufugisha amagambo agana kuri ya se mugiye kuri bwa kigera hano eh amanya munini yarawe wewe bahange rero cyane nagiye mu cyagenze neza nta kibazo barimo barapanga nyine ngo bazaduha akazi ko kujya mu ntari yo ngiyo nuko mvushira wanjye ndembera koresha ntubizi ko iyo nje se babimeze neza kandi rero urabizi ko inshingano zanjye kugira ngo bizajye bikura buhoro buhoro kandi mu rugero nta mwana atagenda kubita imigeri oya kandi bavuze ko ngo dushobora kumara yo iminsi itatu cyangwa ine ngo byaba byiza ngo tukamara nk'icyumweru cyagenze neza kandi ku munsi nyine ngo ruzaba rutubutse erega abantu b'abanyamibare tutatrenze babashatse neza nuko utajya wiha agaciro ariko se gute ntabiha agaciro ariko wiha agaciro muri no minsi ariko byohereza ndavuga nyine ikintu bisanzwe ibyo uvuga byose bitwaye ikintu kuko noneho si umucyo uriho ndase ikintu ariko numva yanyishe nsigaye numva nta kabaraga nta yihangane shushu cyangwa njye nkwita shushu be ya nkwita zazashu zazashu nzanga bazaturuka usanzwe twiteteshezanya tutaratwita no nubwo dutwite baratumara ntacyo bazadutwara cyakoze mba nishimye mbona itaje ifite akanyamuneza erega nk'akagira se ariko uzi icyo bita akazi uzi ko bavuze ko hari n'igihe ngo dushobora kuzajya ngo mu birwa bya Komoro cyangwa ngo tukajya muri za Zanzibari gutembera we tuzaba turi kumwe weho tuzajyana nibazana mwibyo kuko akazi ko kazakorerwa mu Ruhengeri si kure hanyuma ngo nitumara icyumweru turi mu kazi nyuma bashobora kutujyana nanone bakatwongeza nk'ikintu cy'umweru cyo kujya kuryoshya mu izina ry'Imana Ntabwo wasigamo uruzi rwanjye nyine dore na Gihozo ntawe uhashe. Nta Gihozo se sha ariko turamukize. Buriya Gihozo yashakaga ngo tubikore. Nuko ntabikore. Ni izina ry'Imana mfushe umetse mutunze ari umwe. Nta piyese de rechange agira urabizi ko mubuze nawe amubuze. Ngo tubikore akajya ariko se ntabya kubona amagambo ye bagasigaranye. Ngo tubikore. Ngo nasuzugura cyane. Ceceka. Ngo tubikore ngo ngwino akansanga mu cyumba. Chomba chao. Ese ibintu byose wundi kutari warabimbwiye. Kuki ubimbwiye ruko yakagiye? Ese ugira ngo ntwike urugo. Rigo urugo rwubakirwa ku magambo adakomeretsanya. Eh. Akaza none uyi hari nigiye yaje agira gutya rari kamabe. Oya tujiwe nta ngushaka kubyumva nta ngushaka kubyumva. Ni urugero rwo kugira ngo ukunde wumve uburemere bw'ukuntu ngende umugabo wihangana witonda. Eh, cyewe kugira ngo nguce inyuma ngewe. Do. I'm going to go to the house. Kuki se ntamureke ahangaha nuko numvisha biki? Niko. Kuki se nta gose ngiye nari kubona naragize ibyo nkora simubwire ngo gumba ahangaha. Ariko umubwira ni guma ahangaha kugira ngo njye ngomeza nimerere neza. Cyo ari kuba binwaye kize. Ariko kuko ntabikoze sinamushakaga hano. Nari nkubwiye kumwirukana inshuro zingahe? Ukajya hora we ngwe aha we kwiyerurutsa ko nta nubwo bivugaga nyamara none se kutabivuga nibyo byiza noneho ko bivuga amasango uri kumucurangira kumucurangira niwe wabaga yanyisho ndetse nyine nibyo nangaga byo byose nge se ko ndi umugore wawe kuna bikubaje uheruka kumucurangira ryari n'ubu se ngucurangira bigenze
gucurangira karirimbo keza cyangira n'umwana amererwe neza reka nsishere ndaje ariko shushungera umbonuti uriya namucurangiye indirimbo ziraho ngaho nza bakaturika akajya asanga none se urazangira iki ariko wowe Ego murashije rega uru wanje. Nta uzancikira. Sinshobora kuguca inyuma. Aho kuguca inyuma naguca imbere. Ubundi ni wese. Ni nundi bije zaza. Yo gacara cara. Yo Chaninjishi Akenye Gezirisao Wirira wihogora Yewishiri Wihoreze That's cool, I'm about to end it, would you? Ira kejo wundi twabganye kugiye kwisubiraho kajya umvugisha nka mbere nkure ya maso ntangire nige kubyakira ntukimvugisha nyine byikuremo mbireke ariko ngiye rwose ibyo bintu nane abiretse rwose nafashe umwanzuro wo kwiga ibintu by'abakobwa nkabireka nibyo rwose abakobwa bareka nyigumanire nge sinzagutesha umwanya sinzakubuza amahoro urimo wibere mu masomo ya nkuhamagara bya hato na hato kandi urabizi ko ntari babakobwa bakura Zadi nkomeza nkwiteho nkuha amahoro nkawe naguhaga mbere. Ubwo se tuvuge kutazongera kumbwira nabi no gushaka kunkubita ndi imbere y'abantu. Ukaza ugasanga ndi kumwe n'abantu ukagira ngo ndi kubatereta ugafuha. Uzi ko bagenzi banjye bagira ngo ntabwo ndi umuntu w'umugabo. Ega kukubwira nabi si uko mba nkwanze. Nawe wabaga uri kumwe n'ubukobwa n'ubuhungu bw'insoresore bwa feke buri aho ngaho. Nabwo nkunda ngiye kuruhukuru y'ubuntu. Ntazi ukuntu waba umeze niyo mpamvu nakubwiraga nawe. Si ubundi nkubwiye nabi nkukunda byagutwara iki. Ubwo se urumva utaburi kumpahamura. Ubwo nyine najya nkubona ako kanya umutima ugahita witerera mu kirere aho kuguma hamwe nk'unyine nk'umuntu ubonye umukunzi. Reba nk'ukuntu ejo bundi wansanze ndi kumwe na bakomi ugashaka kundenza umuhanda. Uzi ibibaraga uba ufite buriya. Nonese ni imbere kuzongera nkunde nka mbere. Yego rwose ariko nawe nyine bizagutwara igihe kinini kugira ngo ubashe kungarura mu murongo neza wumva wifuza. Ikindi kandi ukareka no kuza wari uza undeba hano mu rugo utabiteganyije. Urumva ko mama aramutse abibonye ntabwo namukira pe. Nako iramvita agatekerezo. Ubundi ngenza nkahahera muri boutique ya mama we buri munsi. Ntihagira akamenyera nawe hagira igihe nkajya nkusangamo. Ubwo se wajya uturuka hejuru ya hose ukaza guhahira aha ngaha koko. Ko nzi ko iwanyu mufite abakozi bahaha ubwo wajya uza mu buhe buryo koko. Najya nemera nkatega moto nkaza guhahira hano. Ariko ira ushobora kuba utazi urukundo icyo ari cyo. Niyo mpamvu uhora urukinije uko wiboneye. Ariko disi nkumva ukuntu wamaga akabizi ufite amasoni. Ibyo byo rwose narabiretse kuko byari kuzatuma nkora ibidakorwa kandi nkiri muto. Ubwo se uragira ngo ntazagira icyo nkubwira? None se ubwo nanjye nimba uri kumuhamagara nafata telefone ubwo urumva koko ari buze. Umva nonese ndangije kuvugana na baputizo. Baputizo bambwira ko bari mu nzira bari kuza ariko nyine ubwo urumva ko ari putizo nakoma ibonye. Kandi njyewe njye kintu kiri kumbabaza ntabwo ari bo njye nahaye akazi. Njye kiri kumbabaza ni ukuntu ira mbona atari kuza kandi ari we nahaye akazi. Kandi noneho ikindi barimo baranyicira ikirori barashaka kunyicira ikirori kandi cyaranatinze n'ubundi. Ariko ni ukuri humura rwose uriya mwana mbona ari inyangamugayo yaraza pe. Njye mbona uriya mwana ni ukuri agaragaza rwose uburere ubona akana karezwe muri make. Nanjye niko mbibona ariko. Ariko wowe noneho no kunseka muri kunseka si gusa. Nonese mwebwe ntagaruka mubibona. Njye ni ukuri mbona kariya kana kafite uburere ntabwo gateye nka twa duhungu two muri Kigali twirwa twiruka mu dukumi tunyanyagira aho ngaho mu twangavu mbese twibera mu mabi gusa. Njye niko mubona.
Je uramwana ari nyitonda n'ukuri kw'Imana. Je mbona ibintu byo gukundana nabyo. Je ikintu mbona yishobore n'ukwirugana niriyananga yiwe gusa. Nta kintu. Nadi. Nibyo surambaza nje mbana nawe. Nje nabyo nzinge yemubona hano gusaza hano gusa sha cyakoze ntababese. Nanjye mbona yakwitonda da. Aritonda. Makuta Makuta, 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 Makuta.